Nkuko abatuye muri aka gace babidutangarije ngo uyu mubyeyi gito wihekuye yarasanzwe kwitwara neza mu buzima busanzwe kuko ngo yakundaga kurangwa n'ubusinzi ndetse n'ubusambanyi. Mu ijoro ryakeye rero ngo nibwo uyu mubyeyi gito witwa Mushimiyimana Laurentia yishe umwana we w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 17 y'amavuko, hanyuma ngo uyu mubyeyi ahita atoroka. Abaturage twaganiriye bo muri aka gace batubwiye ko abamenyamakuru y'urupfu rwa nyakwigendera aho bavuze ko basanze nyina yamwishe maze akamusiga mu nzu agatoroka. Ahangaha byageze nko mu masaha ya saa saba, noneho twumva ikiduki kiravuze, umuntu ari kuvuga ngo nimudutabare. Ati ntabwo ari bya bindi by'abagabo yazanaga atahubwo noneho yishe umwana wadutataye intumbi. Ubwo rombi kugo ndazamuka mu kugera hano nsanga abantu bahageze abandi ngo bakurikiye bagiye kumushaka. Ubundi uko yarabayeho yari umuntu w'umusinzi, abaturage bose barabizi, yari n'umuntu w'umusambanyi, wa muntu utatahaga mbere ya saa sita. Noneho rero uko ageze hano akarwana ngo n'abana, ubundi nabo bagabobe ugasanga ari kurwana nabo ku buryo n'abaturanyi bajyaga barahagira ibibazo ugasanga bakubiswe n'abo bagabo. Yari asanzwe ari umuntu mbese w'umusinzi, nta gahunda yagiraga. Hagati ya saa tatu na saa munani z'ijoro umubyeyi aramanuka hano hagati y'amazu tujyanye twese, akigeramo hariya twahita avuga ijambo ngo ndihekuye. Hagati ya saa munani na saa saba z'ijoro akivuga gucyo ngo arapfakaye. Ndapfakaye ndamugaba, abarunga risubiyemo ngo ndapfakaye. Noneho hari akana k'agahungu kukaba kanari hano ke kamwe ko yashoreye ijoro gahita kavura urike ngo zahanga ari hasi ngo araryame. Asanze umwana yapfuye ariko wamwishe nta buhari. Icyo twagerageje twatanze amakuru hose mu midugudu, ubwo aho twari tugiye turi kumukeka tuhageze bene nyina baramutorokesha, ariko bamutorokesheje twabashije kubageza kuri polisi. Ariko wakoze igikorwa we ntawe twabashije kubona. Nyina wakoze icyo gikorwa yari umuntu w'umusinzi no ku isabato ishize, nari namubwiye nti iri joro kandi rizagukoraho wa mubyeyi. Cyakora aza kunyemera yuko atazongera gutaha nijoro kuko yataga amasaha arenze saa sita ari kumwe n'abagabo. Nta gikomere yari afite, ahubwo ni uko mbese yasa nk'aho baba bari kurwana, mbese yari yahindutse ibitaka gusa nyakwigendera. Kubera uburyo abo baturage bavuga ko bababajwe n'uko uyu mubyeyi gito yihekuye agahita aburirwa irengero, barasaba ko yashakishwa mu buryo bwihuse kugira ngo aryozwe ibyo yakoze. Umva ni ubwa mbere tubyumvise muri kano gace buriya twumiwe. Icyakora byashoboka ngo aboneke nawe agapfaye yenda abantu bazajya baratinya kwica abandi. Kije agahinda hano yaduteye nkurikije n'uko abaturanyi baba babaye cyane ko bavuga ko ari we muturanyi bari bafite, kuko uwo mugore ntiyabaga babanaga n'uwo mwana. Njyewe numva ku cyanjye giti uwishe bikamuhama yakagombye kwicwa nawe agapfa, yenda abantu baje baratinya kwica abandi. Icyo turakomeza gukora no guhanahana amakuru aho tumubonye tukamushikiriza inzego za leta. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jenda bwana Munyansengo Fred nawe yemeje iby'aya makuru, aho yavuze ko uyu mubyeyi gito yishe umwana we hanyuma agahita aturuka. Cyakora ngo kuri ubu akaba akirimo gushakishwa. Ko bababwiye ni uko byageze rwose umugore yishe umwana we nijoro aracyashakishwa ntaraboneka. Igikurikira hano kuganiriza abaturage ni nabyo abayobozi twakoze n'abaturage kuva mu gitondo kubaza kuganiriza abaturage kujya batanga amakuru, hanyuma no kugaragaza abafitanye amakimbirane bakamenyekane kugira ngo bagirwe inama hakiri kare abaturage bakajya batanga amakuru. Mu gihe twageraga muri aka gace kabereye imwe y'amahano kandi hari indi nkuru ibabaje twamenye, aho ngo nanone hari undi mugabo wo mu kandi kagari nako ko muri umurenge wa Jenda w'akarere ka Nyabihu wishe umugore wamuteye icyuma hanyuma nawe agahita agiyahura. Aya makuru nayo akaba yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jenda bwana Munyansengo Fred. Nawe nuko byagenze n'umugabo wateye umugore w'icyuma bahuriye mu nzira bamaze iminsi batabana, utegeye mu nzira aramutera icyuma hanyuma ahita yirukanka nawe tuza gusanga yavuye mu gitondo. Gasto Nirembere BTN TV.
Yitwa Hakizimana Evariste utuye mu mudugudu wa Muhabura akagari k'Amahoro umurenge wa Gisenyi avuga ko yagiye ahohoterwa n'inzego z'ubuyobozi zo mu mudugudu no mu kagari azira umutungo arindishijwe na nyina umubyara bakawumwitirira bakeka ko yawuhishe uwo bashakanye. Ubwo rero nkaba mbasaba ko mwankore ubuvugizi uko nagerageje kwandikira umurenge nkumenyesha ikibazo mora nko mpura nacyo gishingiye ku buyobozi bw'umudugudu n'akagari, ariko ntago ndabona igisubizo cyo kuba ikibazo cyanjye cyakemuka. Ikibazo mfite ubu ngubu gikomeye cyane ni uko umuyobozi w'umudugudu na sedo w'akagari barampiga bashaka kumfungisha. Aho nk'ubwo ejo bundi byabaye, nyuma rero nkaba mbona bagumije kumbwira ko bazakora ibishoboka byose nkafungwa, ariko icyo banziza na umutungo wa mamumbyara. Uwo mutungo bakaba wibasiye, banteranya n'umugore bamubwira ko bagiye kuzawumuhesha, ariko ibyo byaje kuba ngombwa ko bigera no mu rukiko. Mamumbyara aramutsinda uwo mugore wanjye, urukiko rukarwana dutanyije. Ni umutungo w'inzu ducumbitsemo, twaje gucyamo tumaze gusezerana nyuma y'uko tuvuye mu rutsiraho twabanjije kuba tumaze gusezerana. Nyuma tuje rero aho ngaho gutura aho umwako kagari k'Amahoro, ubwo buyobozi bwashatse kutuneranya n'umugore bisa nk'aho nabo bashakamo indonke uko babeshya umugore wanjye bari kumufasha ngo bazamuhesha iyo nzu atazi n'inkomoko yayo. Ibyo rero nkabona ibyo bituma bagumije kumpiga. Abashyira mu majwi hari sedo w'akagari k'Amahoro witwa Gashema avuga ko amuza ku nkeke, ariko ngo impamvu yabyo ni umubano udasanzwe afitanye n'umugore we kuko yanamuhaye akazi ku biro by'akagari ayobora. Umugore wanjye sedo uraho w'akagari yamaze kuza mwako kagari agasanga hagati yanjye nawe nta mutekano ugihari n'urukiko rwaradutanyije, mbona yaramwiyegereje cyane ku buryo yamujyanye no ku kagari ahakorera. Mbona ko bafitanye ubushuti bwaho hafi kugira ngo ajye abone uko babonana cyane. Ubwo rero sedo akagari niho atangiye gushakisha ukuntu yakoresha n'abaturage, ashaka ukuntu najya muri gereza wenda basigarane, wenda nibatekereza ko hari icyo naba nzamubaza ko uwo mugore, ariko ntabwo ariko bimeze. Uyu wahoze ari umugore wa Hakizimana Evariste kuko ubu batanijwe n'urukiko avuga ko uyu mugabo we yamushatse aziko afite imitungo aza gutungurwa n'uko ntayo yabonye, akaba ariyo ntandaro yo kumuhoza ku nkeke amukubita, ndetse ngo yigeze no kumutwikisha imbabura. Naho kuba ari inshoreke ya sedo w'akagari arabihakana, ahubwo akemeza ko sedo yabonye agiye kwicwa n'inzara amuha akazi ko gukora isuku ku biro by'akagari. Umugabo wanjye twarabanye, ariko yarazi yuko abana b'imfubyi bakunda kuba bafite imitungo ifatika. Ngiye siko byari bimeze. Oya, njyewe twajyaga tubiga numvaga bimbwira nyurira, kuko yambonye mba kwa data wacu. Data wacu yari umuntu ufite ukabayeho nyine, ufite ubuzima bumeze neza. Umugabo wanjye yankunze icyo gihe data wacu yakoraga mu karere. Umugabo twarabanye, tumaze kubana hashize nk'amezi abiri atangira kuntuka ngo umuryango wanjye ngo nta kintu mumariye ngo kandi ari abakire, kuko yaranize yarizeye ko mfite na diporome ko data wacu yagira ikintu mfasha. Ubwo yatangiye kujya nkubita kugira ngo nsohoke, yarankubitaga. Mfite amafoto yantwikishije imbabura. Njye ntabwo ndi inshoreke ya sedo. Sedo nta n'igihe kinini ayoboye muri aka kagari. Nimba ahamaze igihe kirekire ni nk'amezi nk'icumi. Ku buryo namenyanye na sedo, urukiko rwari rwamutegetse indezo yo guha abana buri kwezi, umugabo ntiyabyubahiriza. Mbonye atabyubahirije njya ku murenge, gitifu w'umurenge amwandikira ibaruwa nyishyikiriza sedo, kuko niwe wari gitifu icyo gihe. Sedo aramuhamagara ngo azayisinye, aramusuzugura. Abonye inzara igiye kunyicana n'abana arambwira ngo nzagenda mpa akazi ko gukora isuku.
Twifuje kumenya icyo Gashema ari we Sedo w'akagari k'amahoro abivugaho. Tumuhamagaye kuri telefone ntiyatwitaba, tumwandikira n'ubutumwa ntiyadusubiza. Cyakoze twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi tumubwira iby'iki kibazo, atubwira ko agiye guhamagara uyu Sedo ngo atwitabe. Mu gihe cy'iminota itanu yahise atwandikira ubutumwa buvuga ko tukeneye kumenya amakuru arambuye kuri iki kibazo, twazajya mu nteko z'abaturage. Ni kenshi abasore bakeka ko abakobwa bafite imitungo bagashyingiranwa nabo mu gihe babuze iyo mitungo, bikabaviramo amakimbirane yo mu ngo, hamwe na hamwe bikabaviramo ibyago byo kuba bakwicana. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda.